Twongeye kugaruka dushimira abantu mwese mwakomeje gukora subscribe kuri iyi nkuru yacu, Ubutatu Butatu Budatana. Imana ibahe umugisha cyane. Uyu munsi ni inkuru yacu igice cya 16. Twongeye gushimira abantu mwese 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 mukora subscribe, mukanareba kano kavidewo. Imana ijye ibaha umugisha cyane, murakabyara neza. Imana ibahereza amahoro n'umugisha cyane. Ubu bwashize mwumvishe uburyo tica we yibazaga uburyo yazajya kubera Clara umugabo, bakajya ku gipimo, yibazaga ibintu byinshi cyane. Ako kanya nibwo yagiye kumva yumva telefone irasonnye, arebye asanga aro: "Mwiriwe tica." "Mwiriwe neza, amakuru yanyu?" "Ni meza Clara, none se wamaze kwitegura ngo tugende?" "Ahubwo nari ndi kugira ngo uze nyine tugende, njyewe nari namaze kwitegura kare. Nyine urumva ikisigaye ni mwebwe." "Ok, reka nanjye njye muri dushe, ndaje nkurebe, sibyo?" "Yego, murakoze cyane, Imana ibahe umugisha." "Sawa Clara." Umwana se mana yanjye, oya, ariko burya icyo umugabo yiyemeje aba agomba kugikora, kandi kugira ngo uzabe umuntu mubi igihe cyose, aho kugira ngo uzabe umugabo mbwa imyaka 50, njye basi nzaba umugabo imyaka 2, nindangiza nipfire. Umwana ngomba kumufasha ku kibi n'icyiza, kuko ndabizi neza ko nta wundi muryango agira, ngomba kumufasha. Ariko ikibazo ni madamu, biramureba shacyomoro nawe ashaka ibintu imita mugurira, cyangwa se gasiga amafaranga hano, ubu wenda buriya ari buze kuza kumugurira utunini tu. Hagati aho nibwo nyirasenge we yazindukiye kwa Clara agiye kumureba, kuko ese hano barahari badi? Clara, Clara, wi fungura. Mase wiriwe, wiriwe. Ko mbona witeguye se ugiye? "Ngiye ku gipimo." "Amezi 3 se arashize?" "Yego arashize." "Okay. None se urajyana nande?" "Ndajyana na tica." "Amba narakubwiye ko tica ari we waguteye inda, urampakanye. Ubwo se noneho sindi kubibona? Erega mwana Clara, nta muntu ushobora gutwika inzu ngo ahishe umwotsi, ntibishoboka. Inda ni ikintu kizagaragara. Tegeza ikintu ugenda n'amezi 9, ugashyiraho byibura n'indi myaka 5 yo kurera, ushyiraho n'indi myaka 20. Erega turi abantu bakuru tureba kure. Ese masi, basi bwa rimwe na n'ubu uracyashinja tica yuko ari we wanteye inda? None ntabivuga, none kuki utambwiye ngo tujyane? Mase geza aho, urabizi neza yuko igihe najyaga kwa muganga njya muri koma wamaze iminsi 2 utarangeraho. Rero impamvu ntakubwiye ni uko nzi neza ko utari umubyeyi mwiza. Ubwo nawe ubona ko ntari umubyeyi mwiza, reka nta kibazo, ugenda umwarimu tica Gakweto akubere umubyeyi, nta kibazo." Nta kibazo, ariko muzambona. Basi masi, basi ndakwinginze wizinduka unonganya, sibyo? Bakiri aho bari gukomeza basigana, nyirasenge wa Karara we yavugaga ati ko byasa kose teacher niwe wateye Karara inda. Karara nawe agakomeza ahakana. Icyo gihe bakiri gusigana, nibwo bagiye kubona babona teacher araje. Mwaramutse, mwaramutse teacher. Amakuru Kara ni meza. Mwiriwe madamu, mwaramutse madamu. Mbiswa twaramutse nyine. Gusa icyo nakubwira cyo, uyu mwana natakubyarira amazi azakubyarira ibisusa. Ubuntu bw'ubugabo bugenda buzereza ubutinde bwabo gusa, bujya gutera abana b'abandi amada. Uyu mwana si we wamuteye inda. Mwaramutse madamu. Urakaramuka uboshye cyangwa uramukire muri gereza. Ahe, nanga imbwa nkazibona, nanga ikibi nkabona nacyo, ngahura nacyo mu gitondo. Ariko se mubyeyi, urambwira njye wateye umwana wawe inda, nako wanyu inda? Nanjye navuze ngo umwana wawe nawe yajya mu bitaro ugahangayika, umwana wawe yarwara ukabona ko yarwaye. Kara, funga twigendere, ureke uyu nguyu tu. Mase ngusigire agafunguzo, kajyanire n'uwo musaza wawe da. Urufunguzo se ndumaze iki? Nibwo Karara na teacher bagiye baragenda, bageze ahantu Karara ati teacher, teacher ndananiwe, waberetse nkicara se? Oya Kara, wikwicara kandi turi kugenda, oya wikwicara. None se teacher, okay ndumva ibyo ushaka kuvuga, ndiko no kubona aka burushete ari akandi burushete sike wikunda, reka nyikugurire nta kibazo, sibyo? Teacher urakoze, gusa nyine Imana izaguha umugisha, kandi ibyo masenge akubwiye ubyihanganire. Ay, kuriya seka ari umusazi, ahubwo tuzamujyana indera ko buriya byaramurangiranye, nta kibazo. Twe zana burushete aha ngaha mwana. None se Kara urajya zingahe? Oya ndarya imwe nta kibazo. Mwana burushete nangahe? Ni 500 bose. Dore ese hari ikibazo kuyubahiriza ra? Oya nta kibazo, karakiriye, fata ebyiri nta kibazo tugende. Urakoze. Nibwo bongeye gusobokura urugendo, baragenda, baragenda, bageze ku bitaro. Mwiri muga, mwiriwe, mumeze mute? Tumeze neza. Harya niwe witwa Karara? Yego ni njyewe. Wa mugabo twagutumye se n'uyu cyangwa ni papa wawe? None se ko mundeba ntimuvuge mwese, mugakomeza murebanaho murebanaho murebanaho. Uyu ni umugabo wawe cyangwa umusore waguteye inda cyangwa ni papa wawe? Muga. No, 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 no. Kuko none se ko uhebaguza ntuvuge? Njye nakubajije ngo ni papa wawe, ni umukuru mu muryango wenda uguhagarariye cyangwa ni iki? Ni papa wawe cyangwa ni iki? Ese we ni ikiragi katavuga? Muga nyine uyu ni Clara. Mugabo, twihanganiye gatoya tubanze tuvugane n'uyu mwana. Nta kibazo. OK, nta kibazo, mujye kuvugana, gusa ntimutinde, ndashaka kubakorera vuba vuba ngahita ngenda. Mwakoze gukurikira inkuru yacu Ubutatu Butatu Budatana. Inkuru yacu ni akagaruka buri munsi. Dukomeje gushimira abantu bose mukora subscribe, mukanasharinga. Nawe utarayikora, kora subscribe kugira tujye tubana mu nkuru zacu zigiye zitandukanye no mu bindi biganiro byose bigiye bitandukanye. Inkuru yacu ni buri munsi, ntabwo dushaka kuzabicisha irungu. Kandi ushaka gutanga igitekerezo, andika comment, unasharinge, unakore like kugira ngo tubane. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha.